mwese turabashimiye mwebwe mwese nshuti n'abavandimwe umuryango uhereye umubyeyi wasizwe n'umutware we abana basizwe ari imfubyi itorero ryose kumwe nshuti n'abavandimwe mwese bari hano turavuze kandi ngo Imana ibahe umugisha ko mwaje kwifatikanya n'uyu muryango wo kwibuka umubyeyi wacu urakoze Imana ibahe ubundi kandi murabizi ko tutaza gutinda hano kubera impamvu ariko nanone icyatuzanye hano twaje kwibuka kugira ngo umubyeyi wacu agize umwaka ahamishijwe Imana imwimwimjana mu bwami bwayo niyo twari kugira imbaraga zitwamugarura kubera yuko iminsi ye yashyizweho n'Imana kandi igenwa nayo niko Bibiliya izivuga ariko kubw'iyo mpamvu turi hano kugira ngo twibuke tumwibuke nk'umubyeyi wacu watubereye umubyeyi mu mubiri arongera atubera umubyeyi kandi mu by'umutima atwigisha ijambo ry'Imana aduhugura neza rero yaratubanjirije umunsi umwe ibyiringiro dufite nuko tuzamusanga mu bwami bwo mu ijuru hanyuma tuza gutinda hano nkuko twari tubabwiye twaje kugira ngo dushire indabo aharuhukiye hanyuma turaza no kugira abatubaza tuvuga ndatekereza ko nibari mucungaji uza kuvuga baraza kuvuga anasenga Imana atwereka Imana kugira ngo tubashe gutandukana dusubira mu zicaro n'ahandi hateguriwe aho dukomereza amagambo bw'iyo mpamvu nagira ngo tubanze n'indabo ubuzeyi mama nyahumure yubanza gushyiraho ururabo rwa mbere murakoze cyane reka dusabe basore mwinjirane na Rumenge n'abategeko mwinjire ndaza kuba byiza na mukiranga murakoze cyane mwumurike basaba abashumba bari hano bapasiteri mwinjire hino Nigire hino abapasiteri umugisha mwagize neza nanone ururabo rwa nyuma n'urwaba mama aje bahoze bitwa abakobwa ba Musungaji muze kwigira hino mwese uko mungana bamamaje twongeye kubabwira ngo pole mwihangane mukomere mu mituma kandi murindane so urakoze cyane babiri barashobora kwinjira cyangwa batatu urakoze nta mwanya dufite wo kuvuga hari byinshi byo kuvuga ariko nta mwanya tubifitiye kuko amasaha n'umwanzi uyu munsi
ugereranyije umwaka dutandukanye na mucungaji niyo mpamvu bisa gutya ibyo ngendeye kuvuga ni ukubashimisha ese ashime bwana sifiwe ashimiye imana ko yampaye umuryango usa nawe imana ishime buriya nari mbizi ko muzehe ashoje byasa nkaho ariko kubera ko nasigaye mu muryango mwiza mu bana beza mu badamu beza mu bapapa beza niyo mpamvu tugaye dutekereza kuza kumwibuka dusa gutya tumeze gutyo imana iri mu ijuru yabaremeye ibitekerezo byo kudufata nk'ababyeyi mugakomeza kutubera abana twari tuzi ko muzakomeza kutubera abana tukiri kumwe n'umushumba ariko mu gutandukana kwiwe turatekereza ngo hari aho bizadohoka ariko byarushijeho uko zari bimeze imana iri mu ijuru ikomeze ibaremere umutima mwiza kandi ikomeze izibibukira kuja muza mudukorera kandi muzabikorera n'abandi bameze nkaho ntibagiwe abamama jene tuza abamama jene mbavuze abapapa jene kuko nta mugabo nta mugore mu bamama jene uko banegera baba bagiye inama n'abatware babo aba bana batoya murinda ashikirwa mwambere y'abana beza mwambere y'abakobwa beza mwambere y'abahungu beza mwaranga burena naniwe guteka ibyo kujya bihari mu gihe ibyo kujya byari bisa naho bigiye gucikanwa mba hafi nababwira ibintu aba bakobwa baza bakora sinabihetsa hakabaho basangana naniwe kujya ibyo kujya bihari bakangaburira nk'abagaburira imana abashoje umwaka ndi kumwe n'abantu bamwe bataraninyutse mutarantaye abatware bangana gutya abagabo bangana gutya ni ukuri nari nzi ko mu buzima bwanje nta bantu ngira murababona ni bakeya uko bangana ariko nasanze ndi umubyeyi usumba abandi babyeyi muri iki kinyejana umuntu ari mu kuzara abana bakagenda ugasigara ariko njewe imana yangiriye neza mpeza abana beza mu ngera neza ibyo mwakoze ni ukuri imana uzabafashe ntimukagusabe muzabisarure igihe nikigera nabitekereje mfite ubwoba mbitekereza gake ndabinyoha mbigira bito ariko kubera kuko turi kumwe n'ababyeyi batubera amaso abapasiteri n'abagabo bangana gutya batugira inama yo gukora iki kintu mwakoze imana ishimwe iki kintu mwakoze ni cyiza pe nari natekereje ngo tuzoza twenyine ariko kuba imana yabinyije yabikoze kandi nari ngiye guca ku ijambo twaturaga tuvuga turi kumwe na mucungaji tukavuga ngo nta yindi famiye nta n'abandi bana nta n'ubundi muryango kuba nari natekereje ako kantu mukambabarira ariko kandi ndabashimiye ko mwakoze ikintu gisa gutya kandi gisukuye kandi cyiza kigaragara neza kidatera urusaku kidatera n'amagambo uku kwibuka kwacu ntabwo ari kwibuka kumwe hari ayandi madina azaga kwibuka akabibuka asa nk'aho yabasabira ngo imana ibababarire ibyaha byabo cyangwa izo bageze hejuru ducitse intege n'umunsi n'umwe kubera yuko dufite ibyiringiro kandi ibyiringiro bitakoze isuku ibyiringiro bitari ibyiringiro byo gushakisha twamenye yesu yesu yaraducunguye abamwemeye bose yabageze kuba abana b'imana natwe turabana b'imana ntabwo na rimwe ducitse intege kubera yuko mugenzi wacu yadusize tuzamusanga mu ijuru turabizi neza ko tuzamusanga ibyo byiringiro ni byo dufite kandi turakomeye cyane ibyo byiringiro dufite iyo tuza kuba tudafite ibyiringiro tuba duhaturira tuba twariheje tuba tumerewe nabi n'uyu mudamu ntabahaye avuga ariko kubera yuko dufite ibyiringiro by'ijuru ntabwo banabumwe dufite imana ishimwe cyane ikindi ndashaka gushimira abantu mbanjirije ku itorero rya sepake shalom rihagarariwe na rivera pasiteri mutima turamushimiye ibyo yakoze twabonye ibintu bigenda neza
itorero ko ryagenda neza uko umwungeri yarisize ibintu byose biragenda neza mu bundi buryo bwo gushimira abagabo bose bo muri Shalom turashimira kwaza tanga konseye kumudamu ahandi gutanga konseye cyangwa gutanga advice biragugwa bitangirwa amafaranga ariko kibaza imuheza kuko kandi mvuze ko niwe nshimira abagabo bose bo muri setage asa nkaha bahagarariye mu bundi buryo bwa famiye nawo nshimiye Major Sabigaba mu buryo bwacu bwa famiye y'abanyabyinshi mushimiye kuko azaba hafi y'uyu mudamu kandi nzi ko na umudamu wiwe n'uwa murumuna we n'abandi aba mama Jeanne bazaba muba hafi bakaguma bakamukomeza mwebwe muzamukora ibyo ngibyo Imana ishimwe cyane nanone hari n'abandi bantu bamwe bagiye bakora imirimo imwe twebwe tutobasha kuvuga ariko abo bose turabashimiye Imana ibaha umugisha kandi ikindi nshimiye cyane nuko mwafashe uyu mudamu nabo ubwiwe ndamushimiye kubyo yakoze kuko ni wa organize kino kintu natwe araza arabitubwira kubera yuko mwamufashe muramusupportinga kugeza n'ubu ngubu akaba nta kibazo afite kubera yuko itorero ni umubyeyi itorero ryabaye umubyeyi wiwe riramureba riramufata neza rimuhesha ibimufasha mu mubiri n'iby'umwuka kubera ibyo ngibyo bakora Imana ishimwe cyane nawe turamushimiye kubyo yakoze n'ibindi agikora kandi icyo tubaragije twebwe ntabwo dutuye hano ubundi mu migani yacu bazavuga ngo umuturanyi wawe arakurutira mwene wawe ni mwebwe muturanye nawe ni mwebwe muguma kumufasha n'ubundi mugume mumufashe kandi mugume mumube hafi Imana ishimwe cyane murakoze abagize uruhare bose muri kino gikorwa uhere ku Imana mucungaje n'abandi bose ni itorero ryacu kubisubiramo mu gushima ntabwo ari ukurondogora ntabwo ari ukwiveta mu magambo ariko birakwiriye ibyo mwakoze byose turabishima umuntu wese wagize ikintu akora kuri uyu muryango ukaba mwabonye ukuntu basa urabona ku mubiri ntacyahindutse kabisa umuntu wese wagize icyo akora ari mu buryo bw'umutima ari mu buryo bw'umubiri turamushimiye tukaba n'ubundi twosaba ngo mukomeze kabisa haracyari kare haracyari vuba bikomere biracyari byose ukomeze cyangwa se dukomeze tuzirikane n'umuryango muje yadusigiye turangije dusubira kandi kuvuga ngo naruhukire mu gituza cya Abrahamu aho ni mu buturo bw'igihe cyose niho twese tuzamusanga murakoze turabashimiye Imana ibahe umugisha ibagirire neza Imana izabituri neza mwagiye mugirira abantu nkaha kandi mwakoze neza muri ubwo buryo twari tuvuze Imana ibasubiriza aho mwakuye ibongerera ibyishimo n'amahoro kandi mwese ndabizi ko mucungaje uwogira ngo avuge ntawugira ico ntiyobura ica muvuga ndabizi ko ari umubyeyi wacu kandi umuntu wese agenda agira ako agenda amukomora njewe kamwe nzanibuka kurusha indi minsi yose twabanye ni ijambo rivuga ngo muwaheshimu wazazi wenu ili siku zenu zipate kuongezeka muri sansiko irukombe ndabizi ko rumenga ashobora kubyibuka yatwigishije ari twe bato n'abakuru bacu n'abandi bakuru bacu ni ukwegeza tubwira iyo mbona ishusho ye mpita nibuka ko ari we watwigishe sand school kabirya musafiri yiriwe yigisha akoze tukomeje gushima Imana kuko Imana yabanye natwe muri iyi gahunda kuko mwabyumvise uyu muzeyi yagize igitekerezo aba kiri igitekerezo kibangutse nubwo itorero tari yabitekereje cyane ariko abitubwiye natwe turazakira tubona ari ngombwa kuko rumenga avuye kuvuga kwibuka umukozi w'Imana
ngo bizana umugisha umugisha nayo mpamvu uno munsi turi hano gushimira imana kuko yabiduhaye gushimira nabantu bose bagize itorero ryacu gushimira umuryango kandi tukwakomeza duwabwira ngo mukomeze mwihangane imana yacu ni imana itazayirengagiza abakiranutse jambo ry'imana hariya muri zaburi ya 37 n'umurongo wa 25 bizarivuga ngo nari umusore ndashaje ngo ariko ntabwo nigeze kubona umukiranutsi w'imana arekwa cyangwa se ngo uruzaro rwe rusabe imana imana nishimye rero uruzaro rw'umukiranutsi ni uruzaro rurimo imigisha y'imana kubera kuko yakoreye imana kandi akayikorera mu kuri akayikora akiranutse rero dushimiye abantu bose tunashimira umuryango nawe waje kwifatikanya natwe kwibuka umukozi w'Imana watuyoboye mu murimo w'Imana akaba yari muse ari mwisho ibisigaye rero no gukomeza kwihangana kandi tunabwira famiye ngo muhumure turi kumwe n'uyu muvyeyi n'umuvyeyi wacu natwe kandi itorero riramufite nk'umukozi kuko muzamubona iyo baza gusengera abakozi bazasengera n'ababyeyi rero n'umuvyeyi wacu turi kumwe nawe tuzasangira kabisi nagahiye niko abarundi bazabavuka ibyo dufite tuzabisangira kenshi cyo tuzafite rero mukomere kandi mwihangane uwatubanjirije tuzamusanga kuko nibwo buturo bwacu twese kandi nirwo rugenzi ijambo ry'Imana ravanga iwacu ni mwisho hano ku isi turabagenzi turi nabimukira ariko dufite ubuturo tuzabamo tutagitandukana kandi ntabwo tuzongera gukumburana kuko tuzabana karamata hamwe n'umucunguzi wacu Imana ibafashe abantu bose bigoye bakaba hano abasaza n'abakecuru abasore n'inkumi abakristo bose ba Shalom ndetse n'umuryango wose wabaye mu bintu twabaye hano Imana ibahe imigisha amen reka dusenge Imana turagushimiye dushimiye kuko uri Imana Imana itazi ko mwamwe nkokora Imana ituzi kandi dusobanukiwe Imana izi umugaragu wawe wagukoreye rero uyu munsi twari ko twibuka umunsi yadusigiyeho turi ko turizihiza umwaka adusize ariko rero nubwo yadusize turizera kuko umunsi umwe tuzamusanga kuko twese icyo nico izo ziringiro zacu kuko Yobu yaravuze ngo izo byiringiro tuzabimanukana tubigerane mu kumyugariro y'ikuzimu kugeza umunsi tuzabona batubanjirije tukazabana tutagitandukana kuko tugiye gusoza rero hano hantu turi harabagiye kwambuka baje hariya gukomereza ibirori mu muryango mwami Yesu baje imbere ubayobore n'abasigara hano bose mwami bakomeze bazirikane uyu muryango bakomeze bazirikane kwizera kuriya watubanjirije kandi ikiruta rwose mwami udukomeze kandi twihanganishe urakoze komeza kubana natwe kandi uzakomeza kutuzigama ku bwa Yesu mwami mutunzi wacu amen ushinda tumuti Yesu nasitumuta uvu uvu ya kuchiga vita ya imani uvu ya kupinga ila za shetani Yesu amesema na ishara kubwa zitafuatana na waaminio shinda shinda nguvu ya kushinda shinda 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 kila saa Mungu anajua ya kushinda tumti Yesu nasi tutashinda vita kati vita kali tuwe na hodari Mungu ndiye nguvu yetu ya ajabu tuamini neno na ishara kubwa Itafuatana na